Uruka inyuma kuri Robin Ngabo ntukajya ufata utwana tw'inzererezi gufata imyanda y'induba ufata utwana tugenda tutoza tutazi no kwitawaza utugereranye n'icyo bita ngo sukura umujyi munyarwanda kuri wowe Olivier na Cyubahiro kuri mwebwe ararengana kuri njyewe wamushinja iki akakanya nyine mbwira ikintu wamushinja akakanya ari muri 40 saziriki yaziza yuko buretse gatoya yaziza yuko yafashe ubwo abana kamusamanya akanafiriwe mu makuru nsanga imihana n'abantu nimo nabyumvana nabo urumva buretse gatoya reka ngiye mvugira urumva ntago yigeze urumva ajya guca amashami ntabwo aciye amashami ntabwo yaciye amashami kuko igiti cye ni igiti gihagaze kitagira amashami nta mwana ntabwo urakura mwabadamu mureke kwerekana imipuri yanyu nimba ngenda kunyuze uvuge ngo dukore diverse yararangiye ati mugabanye ntago unyuze ariko kumbwira mu buri nkabwa ukambwira ati sheni ntago maze yarageza ntago hazi ariko nta n'umugabo wazi umugore Irene Murinda Nkuba ndavuga ni Murinda habi Murinda habi urumva naheza kayaho Philipita DJ aho ngo n'umuntu wabyaye abana bajya batandukanye ku bafana bajya batandukanye ku Isango Star ni ibisanzwe ku basari bose bajye batandukanye bagenda babyaragura gutya bakabyaragura ko gasanga nizangaruka z'abana arumva bavuka bumva ya ndirimbo ya Platini ngo data ninde ngariko gore wese azamagutuza umugore arya nk'umuntu waguye ivuta ni umugabo cyangwa agasore none so umugabo nyine ego umugabo wese ufite umugabo yivuze umugabo hari ikindi cyubahiro rego nase umuntu usamanye umugore w'umugabo numva wasanga arasamanye abantu bajya batandukanye kaba afite nk'abana nk'aba Philipita cyangwa n'abandi bahari n'abandi ariko afatwa nk'umusore akaba ari umugabo yarabyaye muri leta nta hantu ari umusore uwo musore rero aragiye aragaruza batingiye kurya kandi ka kabiri cyangwa ka gatatu kandi nasiza natetse rumva ndasaba ibyo byahiye yaragera komanga gufungura abaranga ibi bitotsi by'uno muntu bimeze gutya arakomanga gufungura abaranga arakoma yasamena ikirahure cy'idirishya abona umuntu araryamye ati umuntu ko munatinyegamo nago yitabye yamuremyera akarura gakubita umunwa ahamagara abaturage batoye bamara babazo basanga upfa Cheketu assalamu alaikum papa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh of course mwenye nitwa Cheketu mwadakina n'abana ukina n'abanyana usaba yatandukanye mu bice bigiye bitandukanye agasebanganye ngutasenye agatanga isana bite mu ngo mugaye twiciye kuri Kigali News 25 ku murongo TV baratubara neza cyane meze neza ariko meze neza nshima uwite kushora byose turi ku cyumweru turi tariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu 2025 uyu munsi tuzaniye iki sasa rero uno munsi hari gihe abakunzi ba Kigali News no ku murongo TV bajya bati syakaje byagenze bite ndahari ndari nka zamboga zitaje ziva mu nkono ndahari mfite ingongoro 880 z'amagambo nabuze na kamwe kavaho ndari kandi ndakomeye nago nkomeretse ariko hari ibintu biri mu mihanda ya Kigali imihanda yaranduye papa kuko nago ndi mu rukiko papa iyi mihanda yaranduye nkwakira none yifuriza icyumweru cyo cyangwa se weekend nziza bakurikiye Kigali News 250 ku murongo TV mbifuriza kugubwa neza mbifuriza amahoro y'Imana mwe mwagiye gusenga mabwire ngo amasengesho meza kandi natwe mu dusengere yego basengere n'igihugu cyacu basengere abababaye imfubyi n'abafakazi n'abafite byinshi bagomba gutekerezaho n'abafite byinshi basaba kuwiteka yabafasha bitaragerwaho bigerweho mu izina rya Allah subhanahu wa ta'ala nk'umunyamakuru rero nzi ko wakoze ahantu henshi yagiye hatandukanye deja wanakoze ku Isango Star inyenyeri muri Kinyarwanda igasakaza isano mu bantu kuri FM 91 n'ibice 5 kuri internet ni wa ijatu akadomo Isango Star akadomo ranawa ubu ntago wakibagirwaho waciye ntago byabaho tugaruke rero ku nkuru y'insha mugongo cyangwa se inkuru yaciye benshi umugongo inkuru yababaje benshi inkuru y'umuntu twafataga nk'intwari cyangwa se y'umuntu twigiragaho akaba ari umuntu ukomeye mu Rwanda akaba yitwa Dr Muyomba Thomas papa w'abana akaba afite n'umugore mwiza cyane
bita Tricia ko bamwitangira ngo ariko uyu mugabo baramuvuze manza kujya mu cyumba senga iswara 17 ariko tugaruke inyuma kuri Robin Ngabo ntukajya ufata utwana tw'inzererezi gufata imyanda y'induba gufata utwana tugenda tutoze tutazi no kwitawaza gutugereranye nicyo bita ngo sukura umujyi munyarwanda none se byagenze gute cyangwa nanone bakakubwira ngo gira ubuzima bwiza nyakugira ubuzima muturage wese urwaye ubwo nimo ndavuga ngo nta narigirisha kandi umugore Tom Close konya kavuga ngo urumva umwana akina n'ibere rya nyina ntakakina n'ubwanwa bwa se akari ya jambo ranakomeye ramugana umunyabwenge tugaruka aho ngaho reka maze tugaruke ku mateka y'abanyamakuru batamutse ku Isango Star sundi bafite ikihe kibazo ko Isango Star numva abantu bahavuye bose harimo nawe urimo harimo ba Irene ndakeka harimo n'abandi bagiye bakomeye bameke Karangwa banonowera basanine Sheza bacyuzuje bandareke urumva ni benshi bagiye batandukanye ba Philipita bari umunyamakuru ahindutse umuhanzi ariko ni byiza urumva ni benshi cyane ari n'ababuriwe irengero bagiye bazima ariko nanone twaze kwihanganisha umuryango wa Jean Mbere Gatare ukomeze kwihangana kandi aheza ni mu ijuru ngo ameje kugerayo kandi nanone twifurize ishya n'ihirwe ya buri kimwe cyose wo bita mugabo Austin na madamu we abo ni abayobozi b'Isango Star bakaba na ba nyiri kinyamakuru Isango Star tugarutse nanone inyuma gatoya ese umwuka mubi uri mu bavuye ku Isango Star ese umwuka uterwa n'iki ko none harimo ikintu cy'ikibazo no kuvuga ngo guhera ku Isango Star guhera 2011 nibwo Isango Star yashinzwe yakoraga muri Saint Paul ahazi hano mu Kiyovu cy'abakene nyuma yahiza gushya cyo genda byibuka nanayijimije bari bagikorera ahantu hari aho ngo gutya imukira munsi ya Radio Rwanda yahoze Radio Rwanda hano mu mujyi yego hano hari ka free zone mu gikari cyaho iza kwava buri mu isoko rya Nyarugenge yanyuze abanyamakuru benshi bagira umugisha ariko abanyamakuru bagira umugisha ku Isango Star ni handi bakuvuga ngo umwami yahaye amata yamwimye amavuta abanyamakuru bahavuye bamwe bavuye babanje kuva i Butare yego kuri radio ya Butare baraza barakirwa bakora stage bigenda neza abenshi batangira kwigira abayobozi harimo Irene Murinda Nkuba ndavuga ni Murinda habi Murinda habi urumva naheza kayaho Philipita DJ aho ngo n'umuntu wabyaye abana bajya batandukanye ku bafana bajya batandukanye ku Isango Star ibyo ni ibisanzwe ku basari bose bagiye batandukanye bagenda babyaragura gutya bakabyaragura ko gasanga n'izangaruka z'abana urumva bavuka bumva ya ndirimbo ya Platini ngo data ninde ngariko gore wese azamagutuza cyakora babyumvishije bakabyakira gutyo ubundi ku Isango imfura yahavuye y'umunyamakuru navuga ndetse na n'isaha abahanzi bose bagira gutya babati twagizwe n'Imana wabo turi bungu ariko hari n'umuntu mu buzima watize abo turi nubwo nawe yabaye kigwari yibagiwe mu nshingano ze ubitande hakurya hari papa Arisud papa Kigali tumwana twa Kigali ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika basize afite abana batatu inde umwana hano kumena hano ruguru Arisud umwana ubu hakurya haba hajya bayita day to day hajya babitanu za yo muri Amerika bayita igihe umukuru w'igihugu abagiye guhura n'urubyiruko rwo mu bindi bihugu Rwanda Day uriya muvandimwe ni hostinga ibyamamare ndetse akabana nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame umusaza wacu kijyana wacu umusore wacu cyamamare cyacu umugongo mugari duheze umugongo wawe ni mugari mana yawe wemeye wese uramuheka ntabwo wavuga ibyo ngo uzabisoze kuko ni ntabwo wabishobora abandi byarabananiye tuzi ku Isango Star reka tugareka kuri uriya mwana utazi kwitabaza uriya mwana utazi ariko mbere yuko ndimwe nako mbere yuko muvugaho kabanzo mfite mukorozi ingo nyinshi yagiye azubaka neza abatarashakana inkundo yagiye azigira inkundo bya neza Tom Close nabeze nagwa nkubita strike kabanzo mino ndirimba kandi nawe urayizi cyo nubwo akiri umwana cyo ushyira amasegonda make nta kibazo ushyira amasegonda make nago ariko nagwa bibwiye
kandi tuba turi kumwe mu bice by the way ni Olivier G1 wa muhungu wanyu ubakunda cyane utajya usigana na mikoro ndetse na kamera. Yego abari kumwe nawe mwumva ino ndirimbo Tom Close yani mbwira mbana mbwira yego umutima ubone gutuza uramwibuka kuri stade abana baje ejo bundi bari gukambakamba uramwibuka muri Primus Guma Guma Superstar uburyo bateye amabafana bagiye pro bati turashaka Jay Paul Tom Close ajya noneho arangije yimikwa n'umusaza amugira docteur Thomas umwana uhembera igitarara ngo ayo ngo umuvugizi wa Rayon ariko muri Rayon ubundi mu rukiko rwaje rwa Kigali hose ndashaka kuzakatira imyaka 6 isubitse Ruben Ngabo nago washobora bariyo yakirise amabya yase umuntu we yakirise amabya yase karame yakirise amabya yase oya ndeka yo mvuga buretse gatoya yakirigise amabya yase. Are you serious? I'm sure. I'm very serious. Yakirigise amabya yase. Magambo uvuze arakomeye ndetse ateye ubwoba. Nababara baba ngo kwa Makuza. Yandike muri kwa Makuza nagare harehare azajya muri site wa hejuru ku etaje 24 yirasi. Yego urafata umusaza bibigwi ugafata umusaza uvura abarwaye agasana ibiri yabo uko bigaragara content zarabuze. Hari abantu nabonye babigize nk'ingurira naga ari inkuru irimo abeshe bakavuga ngo kuba yaravuze ngo ntago acinka amabere ngo kuba yabavuze ngo biriya arumva kwa Tayikundi Ndahiro mugira gutya ko niwo muraze content nziza inkuko muravuga ngo birabitinganya ura DJ Brian na mugenzi we urumva nabo bazanye content yabo nakitwaye ariko ntakitwaye nano yangije content yo gusebya papa w'abana ukabanga ibyo yakoze ngo nta byase na content irimo abenshi bagiye bacuranga rirajwi rya noza ry'urango Ruben Ngabo ngiye kuri channel yanjye ngiye ntabyo mavugi nta nubwo mucuranze nta nakavido muri wapi kuko no gusebya ibaze yavuye ku Isango Star urumva aragenda induba imyanda yose iranga Radio and TV 10 baravuga ati n'ubundi abantu bose bazanya muri note y'amazi tumena induba gwino na tuzamena induba ese mu kiganiro anyuza kimikino kuri Radio and TV 10 mumubona kangahe uriya se ni Oswald Kimutwezi uriya se ni Rameshe Nkose oya muri make yarazi yuko azanye content igiye kurya ntagazi content ko aba content creator turahari azaza tumwereka umuvuno areke kwirirwa ubuse bagitari se bazanye content bwa mbere mu Rwanda ya Danger Gitumo abenshi bajya bankurikirana ngo siyakarazimye ngo ntagakivuga mwatwana hari utundi twara nagiye kubona mbona ari umuntu nshaka kuvugaho nasinyishije utuhinja mu gihe twa turimo turaserebora twakira umwe mu muryango mugara Kigali nimuze nashyinyishije ese ugira ngo barabazana bataye kumukira ngo mu nyanja ngo bajye gusenga bitamo n'abacecuru batari banyina bagiye hariya ngo bataye ngo kumutwe ese ugeranyijwe ashishoza neza urabona iriya myenda ari imyenda yaho umuntu wambaye ubusa utabaza umuntu yavuye mu butinganyi uramuha imyenda idasobanutse mujyane kwahera muri Supreme Shop hano mu Biryogo umwambi kumuze kuri Kigali ni yuzi tumwambike dufite ibikoresho bigiye bitandukanye amakamera bafite ikibose byahehese wabasha kujya kubwiherero ukabudafite icyo kwisukura handi wowe ugashaka kubwira umuntu uramuhaye ase kumugani tugaruke nanone nyuma gatoya tuvuge ko uwo muntu wasinye amasezerano kuri Kigali no kwa noteri arahari mukanda mutereka kuri mikoro musezere amasezerano ngahe kwa noteri dore ngahe hari abagabo bagiye batandukanye mu bice bigiye bitandukanye natwanamwe n'abanyamwamukoresheje ni byiza turi inshuti ariko muracyakomeza gukirigita urumva ko mabya y'ikimasa zabatera uw'inyuma gutyo ariko niba yende gake
mujyane gake ngewe bamwe baravuga ngo ndi umwanzi wabo, si ndi umwanzi wabo ahubwo muri inshuti zanjye, ahubwo bibana n'iziki ko bitagombera amashuri, ko bitagombera ko bitagombera n'uwabisuzuguza, ko bitagura ubigize, bibana n'iziki. Twigumire hariya kwa Tom Close. Tom Close icyo nakubwira, ejo bundi baramuhostinze mu kiganiro runaka nashaka kuri televiziyo. Tom Close nk'umugabo uzi ubwenge, wize, wacukumbuye, ufite impamyabumenyi n'impamyabushobozi, reba yanze kugira icyo atangaza, abanyamakuru bamuvugira ngo ugire atangaza. Robert Ngabo rero guma muri rero genda uvuga iby'umupira, iby'imyidagaduro ntabyo uzi, uburyo wanga ufata ku mavuta ari he, bamukatiye ibi ayihehe mageragere, ntabwo musetse umugabo mgaseke imbohe, ariko yazize iki umunwa we agenda avuga ku bya Debeni, ku bya Meddy, ku bya bande, ku bya bande, ku bya uvuze kuri Debeni uranyibutse, harya afata ku mavuta ahari arimo ubundi tufata ku mavuta byari byaha 5 uyagirijwe ibyaha bingahe 3 bamukatiye imyaka ariko Isiam hari abantu batiga nyamara baretse gatoya. Adera Mukasine umukobwa wa Stanislas yasemye yisikira mucurangura, burya gutiga biragatsinda. Abonye hano ufata ku mavuta yicaye n'abandi bare na Jean Paul Nkundi neza hano yicaye, arangije agiye kuri mikoro nukubwira ajya guseba ese ribu ko fata ku mavuta, ko fata ku rwego rw'ubugenzacyaha ribu Rwanda Investigation Bureau. Ubwo rurimi rwanya naturutse simazi nuko niko mbevuze. Kuki fata ku mavuta yazize gusebya umuntu mu ruhame, urumva, guhoza umuntu ku nkeke, guhoza umuntu ku nkeke. None se Robert Ngabo ntago arimo arahoza Tom Close n'abana be n'urugo rwo ku nkeke. Ariko nanone tugaruke kuri Ribu nimukajye mu yuko. Erega Ribu mfite byinshi bitandukanye, byinshi byo gukora, ariko nanone wibuke ko ari umubyeyi, ariko nasirukanwe kwa ziranjije mwana. Wibuke ko Ribu ari umubyeyi kubwira ati wa mwana we gutya na gutya, wa mwana we gutya na gutya, urumva ibyo urimo bireke, ntuzonye fata ku mavuta bamwigishije ijoro rya 3 bamwegereza, arangije aravuga ngo ngewe Ribu ntago nzahita bagwo bizaza. Umva nyine Siam, Ribu ntago ifite no kwirukanka ku bantu babaninereye, kuko uri arinereye. Yego rata yo ku myanda. Ariko nanone cyo nabwiye Tom Close tugirwa mu zindi nkuru. Tom Close rekana na turatwana, uyu Robert Ngabo ameze nka Philipita na twatundi duhora twisekeshwa ku macano yatwo n'ibiki, n'abantu bajya batandukanye, n'abantu bajya ni benshi bajya batandukanye. Uva ku mwana, nta mwana ukina n'amabya yase akina ubwo Robert Ngabo ratwumva, nta mwana ukina n'amabya yase, nkuko ibere ryanye ko ryo warikora kuko ryarakonyeje, sibyo? Bikama byaso wavuyemo ntago wamenyera, nukuri pe ibere ryo uzarifata rikama byayaso uramenye wakana iyo kirazira. Menya Rayon Sport ubu ntimbura umuvugizi w'ibyapfuye, hajya ni igikombe cy'amara cyatake mu bindi, icyashawe cyatake mu bindi. Ubundi nicyo wasira kurusha, wari wumva wasiri nubwo abavuga agera avuga ubugambo hakuze ijambo yavuze. Reka tumuveho twinjire rero ku mugore wagize gutya akabwira umugabo bati mugabo mwiza ngiye mu nshingano z'akazi, oya ngiye mu bukwe, hari umuvandimwe wanjye uzakoresha ubukwe, mugabo mwiza yarantumiye, kandi kuntumira kwe ntago ngomba kuzabura ngo nakererwe, ngomba kuzaba mpari. Afata imodoka aragiserera. Umugabo ati mugore wanjye nk'umugore mutima w'urugo, genda rwose, urumva, ugire gutya, ugende witabira icyo gikorwa, hanyuma ubukwe niburangira uzataye. Yagiye na mbere yuko ubukwe bo dore uko byamurangiranye. Yaragiye kwitegura ubukwe, yaragiye kwitegura ubukwe, kumbi yari yagiye kumishinga kwa Gasasira. Ariko yari afite nyine akana kajya kabinozamo. No kuvuga ngo si turi mu gihugu cyiza cy'uburinganire. Abagabo benshi ko barakubitwa bajye kurega. Babyumvishije? Ako Susia ubundi bajya kurega. Abagabo benshi barakubitwa bajye kurega. Ubundi wakubitwa jya kurega. Nkubiswe rero nzi ko nakubiswe. Kwiyemera n'icyaha. Nkuko turi mu buringanire. Ntagenda barenga ajya kuri RIB. Serious ntago. Nagenda nkajya kuri RIB. Ntago wagenda. Nagenda nkajya kuri RIB. Nge ntago nagenda mitangaza gutyo. Nge nagenda nkajya kuri RIB. Watangira gute rero? Oya nagenda nkajya kuri RIB, namara kujya kuri RIB.
urumva nkayo kuri RIB narangiye nkababwira ati nyakubahwa umuyobozi wa RIB mfite ikibazo umugore yarankubise umugore amaze kumvuga mwapfuye iki nkabisobanura basanga ni mu mafuta bagahita bakira hehe mu icumi zanjye umugore yankubise none rero nagushaka mu mufunga mungire inama ko muri ababyeyi nkora iki akora ibu yaragoye kuko none ntago yakira abanyabyaha gusa bifite akazi pe ntago yakira abanyabyaha gusa urumva tugaruke kuri uwo mugore uriya mugore rero yazize akamanyu k'intuza ndavuga muri mpande eshatu mu nkuta zirarika yagiye gushaka ibyishimo nk'abandi yaragiye gushaka ibyishimo so umugabo bari babanye imyaka n'imyaniko ni ukuvuga ariko nta byishimo bamuhaga ako se ubundi abo bantu basanga ko baba bakinnye ariko baba bakize ubundi bakodesheje amapati hari ikintu rero nahita ndabura abantu b'abadamu cyangwa n'abantu b'abakobwa mwabonye mwigeze kumva inkuru y'umwana arumva warongoye mama we umusore yarongoye mama we yamurongo bigenze bite byagize gutya yitegura umwana w'umukobwa kari bumusure aragendagura ngo hari ibinini ngo byitwa ngo gucyanagura Viagra se yego urumva ngo ushobora kugira gute birango babihimbwa cyangwa wumva cyangwa bakaba n'inka urumva zishaka guterwa intanga buryo zamara nk'amasaha 3 ahubwo inka zimye izindi nyinshi yego ibimasa birangiye urumva aragenda ategereza umukunzi we aramubura byarangiye arongoye nyine ubu ngo ari umusazi wibera aho ngaho urumva biriya binini rero hari abagore cyangwa abakobwa abahungu barongorwa bita ngo bapfubuzi babapfubura kuma batinze muri cya gikorwa urumva bagahita bava ngo aranyemeje hagati umugabo we mama n'imyaka n'imyaniko akajya kureba papa w'abana akajya kureba ka gasore ngo kajya kumufubura yavuye rero Nyagatare nuko arazamuka yavuye mu mujyi Nyagatare afata akabarore azamuka nuza rwa Gitima agenda cya Kiziguro aragenda cakira mu Ruzi aragenda Kayonza akubita Rwamagana akubita Nyagasamba akubita Kabuga yinja mu mujyi wa Kigali Remera muri kazi aca muri gare ya Remera amanuka Nyabugogo ahita akatisha imodoka yerekeza mu majyepfo mutima waruri he waruri kuri erega ruwa n'umuyobozi nyine nuri yapfuye n'umuyobozi mu karere ariko nta modoka yari afite nta modoka none se ni mu mugara bw'umugabo ngagiye mu bukwe akagenda bwombo n'umugabo akamuhitike umagiye gusambana ariko mu bukwe wajyana imodoka yawe si byemewe se nyine umugabo yaramubwati wowe genda umugore nta modoka yari afite aratega bari abahinzi borozi abantu bibereho ngo bibereyeho neza ajya kwifoboza uzi inkuru mbi yadushikiye mu mujyi wa Kigali komeza ageze Kigali yaramanutse yageze Kigali itakatisha ijya hehe mu majyepfo y'u Rwanda wasanga yaranayengeje n'itiki nyine kubera ko nibusa muri ka karere ni Nyaruguru ni ntara yo majyepfo akarere ka Nyaruguru muri Nyaruguru we umuntu yapfire Nyaruguru mu nzu reba ukuntu byagenze noneho ubwo sagezeyo wari uhari se ubwo sageze baratse gato nk'amakuru ngiye yuzuye oya nese Nyaruguru umutipe yaraciye muri gare yafashe na moto yaragiye afata yageze muri gare urumva ya Muhanga umutima wari uri he yageze muri gare ya Muhanga ahita bamwohereza imodoka umugabo ati ni mu kazi duhurire mu rugo n'umuntu urahazi si ubwa mbere uhaje kuko se nkuyobora urufunguzo ruri hahandi aragenda umugabo kandi ari muri geto baretse gato muri gato se na rufunguzo yarazi ntabwo ari ubwa mbere yaragiye nese bamwohereje imodoka kandi umuntu yabwo mushafati ati genda umufate rumva ndacyengeye mu kazi namusanga mu rugo ese umuntu ugira gato aba afite imodoka ahubwo ibaza umuyobozi uba muri gato ya feke ipfiramo umuntu ngo kubera imbabo ntabwo ari imbabura baretse gato winca mu ijambo komeza abamwohereje iki imodoka ibimugejeje impande ya geto abarafunguye umugore abararyama avuga ati ruvuna batako yangiraje yo ni karite ubundi ndamuza singa ivi ku bushake kumbi mareka murinzi Uwiteka yamuhamagaye wibeshyira Uwiteka baretse gato Uwiteka najya hamagara usanga unapfira no mu cyumati yahuye ntago ari wowe wijyanye ariko ntago Uwiteka sivanye mu mutima se ariko ntago we buretse gatoya ubundi Imana icyo yakwanikiye nicyo yamuvanye Nyagatare Imana ntago ihamagara uzi ko yanyuze no mu karere ka Gasabo wa kintu cyubaye yanyuze mu karere ka Gasabo anyura mu ka Kicukiro anyura no mu karere ka Nyarugenge shaka diki arahije no mu karere ka Nuzariya no mu karere ka Rulindo yanyuzeyo
oya se Nyabarongo ntabwo itandukanye Rulindo hari izijya mu majyaruguru yabanje yambutse aho hose yagera Nyamugogo yanyuze ahantu bita kuri Arsenal kuri wa muhanda uzamuka ajya mu majyaruguru za Musanze arazenguruka ubwo yaramaze kurenga iki Nyarugenge atamuka hakurya abazamutse Kamonyi aracurukura agiye kureba Muhanga arakomeza yego shaga rwamutaye azari satani wamuyobora oya nukuvuga ngo ndacyareba ku mbuga nkoranyambaga ngo ndebe itariki yavukiyeho ariko uno mudamu tubibutse yuko yitwa Mukeshimana Esther cyangwa Nestere wa mwana bashavuza abandi yitwa Mukeshimana Esther nuko Esther yavuze ku itariki ya mbere z'ukwa mbere mu 1995 Esther disi Esther mwana bashavuza ubu ngubu urubuga RIB urwego rw'ubugenzacyaha rwamaje guta muri yombi umugabo wamuhaye nyir'uruvuna amatako urumva wayihaye Esther ruvuna amatako yayihaye Esther birangira urumva anyuzwe nayo umugabo aragenda urumva asura mu kaza musiga mu nzu hamwe tusigara utetse aragenda neza umugore baratetse asira imbabura hari ariko nabyumvishe mu mihanda arangije araryama arasinda yaraguye ivuto yari yahaze warasoje kubikora bari babikoze byanarangiye none se kuki yapfuye wenyine umugabo yamusize mu nzu je mu kazi umugore araryama umuntu waguye ivuto ese ni umugabo cyangwa agasore none se umugabo nyine Ego umugabo wese ufite umugabo yivuze umugabo hari ikindi cyubahiro rego nase umuntu usamanye umugore w'umugabo numva wasanga arasamanye abantu bajya batandukanye kaba afite nk'abana nk'aba Philipita cyangwa nabandi bahari nabandi ariko afatwa nk'umusore akaba ari umugabo yarabyaye muri leta nta hantu no umusore uwo musore rero aragiye aragarutse batingiye kurya kandi ka kabiri cyangwa ka gatatu kandi nasiza natetse rumva ndasabye byahiye yaragera ko manga gufungura abaranga ibi bitotsi by'uno muntu bimeze gute arakomanga gufungura biranga arakoma yasamena ikirahure cy'idirishya abona umuntu araryamye umuntu ko munatinyegama nago yitabye yamuremyera akarura gakubita umunwa ahamagara abaturage batoye bamara babaza basanga upfa yirashe umugabo azi ko yagiye he mu bukwe mu bukwe yagiye he ako nabwo ni ubukwe bwa nyuma bwiwe ubu ni ubukwe muragira ibirori bitatu aga kandi ubukwe bwa mbere nukora mariage ubukwe bwa kabiri ni urupfu rwawe umugabo twamuraho yanawemera se ntago yawemera ikibazo ndi kwibaza ni kimwe umurambo urumva uracyari muri polisi uracyakorerwa autopsy kugira ngo bazarebe cyafu impamvu yapfuye ariko nanone wapfuye urumva wapfuye urumva afungiye mu isanduku kamaze kwitaba Imana wapfuye ari mu maboko atari ko ari muri RIB arafunze baracyakora iperereza nese bari kumuziza iki nako bari kumushinja iki icyaha ngiye cyanamushinja cya mbere ikihe nuko yapfuye umugore w'abandi ikihe cyahase nuko yapfuye umugore w'abandi aho nta cyaha kirimo ariko wasanga nuriya mugabo reka tumuvugire wasanga umugore yamuga ati njyewe Esther agahita avuga amazina yose nari bamwise njyewe Mukeshimana Esther mwana bashavuza njyewe nta mwana ngira nta n'umugabo ngira ujye umbwira nze musura noneho umugabo wanjye nzajya mucuri ku bwonko erega mwabagabo mwe nubwo mwitenga abana bose nabanyu usabanye niyo uvuga ngo mubana baganga umugore wanjye ngo nigitangaza ngo wasanga ugisafari abagore baragukubita nyama akagira ugusigarira uko ntago urashaka abagore baragukubita ntago urashaka nyine abagore tekereza kabiri wasanga unapfura abagore b'abandi banze utekereza kabiri abana mutaye mujye muri pause bwira abana bataye bajye muri pause sha murumva abantu badukurikiye uno mugabo rero wa mugabo ahubwo Imana iraguteturuye gute se Imana iragutabaye nyine gute none se nimba yarajyaga kuri mu Esther urumva uriya Mukeshimana Esther akajya no kundi akajya kuri undi urumva none se hari ubwo twamenye ko bakoresheje agakingirizo
wasanga arariraho. Ese uwo mugabo urumva Esther yavana sida aho ngaho cyangwa n'ahandi akayishyira uwo mugore nako uwo mugabo we urumva akaba mwanduye sida abana bari kuzarirwa nande ari na hahandi bashyira igihugu bagishyira mu mugogoro urumva ngabana n'imfubyi ngabana bo muhanda ugasanga leta urumva bashyira mu bigo babitayeho kandi ibijyanye n'ingo zikiziye mu miryango. Abana barabimbobo kubera ababyeyi babo. Abana barabimbobo kubera yuko ngiye mubyeyi wabo nava mu kazi ngo mbaganize akazi twagahaye umwanya twibagirwa abana twabyara. By'umwihariko akazi nuko twagize nyambere. Yego kandi umwana ubugomba kuba ati mwana wanjye niwiga neza bizagira gutya nibitwara neza yawe nibe mwana Nyagasani nkoragije ukorwanye n'abana banjye uzandindira abana kandi bazaba abana beza b'igihugu. None se siya ushatse kumbwira ko arugambere bari bahuye? Ntago ari ubwambere kandi uriya mugore ntago ari ubwambere yarasambana n'uriya mugabo bahoraga basambana ahura anasambana n'abandi. Wa mugabo we ahantu uri nimba utanywa n'agacupa igurire divayi. We mugabo ushatse kuvuga uri muri ribu azavamo kuko ribu ni umubyeyi ribu izabanza itohoze oya ndavuga oya ndimo uriya mugabo ufunzwe n'umufatanyacyaha. Oya ariko uriya mugabo ararengana kuri wowe Olivier na Cyubahiro kuri mwebwe ararengana ayo kuri njyewe si wamushinja iki akakanya nyine mbwira ikintu wamushinja akakanya ari muri 40 saziriki yazize yuko buretse gatoya yazize yuko yafashe ubwo abana kamusamanya akanapfiriwe bagahita bitwaza ng'imbabara yishe umuntu. Siyaka ntabwo yashambanyije ntabwo ari ukumusambanya breaking news barumvikanye ntabwo yafashe ku ngufu se nyine se barumvikanye usambanya umuntu afashe ku ngufu barumvikanye ese tunabitekerezeho ako ntabwo ari ubusambanyi bajya kureba ibyangombwa by'uwo mugore urumva basanze aturuka mu karere ka Nyagatare. Abantu ba Nyagatare za Nyagashanga mwese nyine ndabasuhuje cyane abantu mwese muri aho ngo ndabasuhuje cyane. Uriya mugabo uramushinja yavuye Nyagatare uramushinja icyo bakubwiye tubaza imidugudu n'utugari n'imirenge yarenze ariko yarizanye ariko twavuze utureba niyizanye yaragiye kureba ndembo y'abagabo ibaza umuntu wize yaragiye kureba ndembo y'abagabo siyakabanza bumve ariko yahere muri primaire ajya secondaire oya yahereye muri Gardienne ajya kaminuza yigishijwe n'ababyeyi nsizinga nenye harya neshatu ari ya mbere hari na gatatu umwana avamo ajya mu wa mbere umva urugendo yakoze hera mu wa mbere rero ashaka nka wa muntu nanjye kumuvuga warongoye mbwa ariko si muvuze ko mufitiye umujinya ntago muvuze kuko urubanza rwe rwaraciwe simuvuze tunamuvaho abana kuri primaire dukomeze kuri primaire agera muri primaire tangira uwa mbere yasibemo kabiri arimuka mu wa kabiri asibemo gatatu mu wa kane asibira gatanu urumva ko nta bwenge yari afite akora icyo ashoboye ageze mu wa gatandatu gukora icya leta ibindi baramusibiza bagize ati ubwenge bwawe bagarukiye aho ngaho jya kuzajya ucinya umugabo wawe ariko wasanga ari n'umuhanga mu busambanyi bo byashoboka oya wajyama mu mivuga ni kubwanya mbere yuko asambana ariko yari umuntu mwiza yapfuye yagiye gusambana yavuye mu rugo rwe Nyagatare apfira hehe mu karere kahe Burasirazuba mu ntara y'Amajyaruguru yego hehe ni muri Nyaruguru ngaho fata kuva Nyagatare ugera Nyabugogo ni amasaha 4 wajya muri za zije zagara n'amasaha 6 n'ubu narayemvuyeyo wanyumishije wumva urugendo yakoze ne amashuri ahantu mwana reka nkubwire wa mugabo Imana iraguteyaturiye ubapfuye yapfuye tuyanganisha umuryango we usigaye imuteturiye gute se kandi musigiye abana wibaza ko uriya mugabo adafite igisebe se uriya mugabo w'inyakuri azajya anyura ahantu bavuye ngo dore wa mugabo umugore wapfuye agiye gusambana mucinya dore babana urumva bakanaka wapfuye urumva ajya aciye inyuma papa wanyu si igisebo ariko si hari ikindi kibazo akanya gikomera abana bafite n'umugabo afite n'umuryango yego ndabyumva ariko hari ikindi kibazo kirimo abantu bahariye akazi umwanya kurusha kugaha imiryango yabo uriya mugore yabuye umwanya hari icyo bavuga ngo utugoroba tw'ababyeyi ese ko mwaba mudukangurira n'abayobozi namwe mwaya akanya akazi mwibajya mu kagoroba k'ababyeyi uwibagiwe akagoroba k'ababyeyi rero ntago azabona umwana wo kwita ku nshingano z'umwana yabyenga ave mu kazi amubwira ati zana ho mwaka yawe turebe niba uzi ko umugabo atitaga ku mugore ni gute azabonera umwanya umugabo yitaga ku mugore we gute none se imyaka yabamaranye nese umugore ni gute umugore yaguciye kumubonera umwanya
none se reka mbwire urugero nihereho oya boretse ndabizi yuko umugore yagucika wakigira inyangamugayo ndabizi ko wakigira reka nkwe urugero kuri njyewe kankwe urugero kuri njyewe iyo ngiye mu kazi siga umugore wanjye mu rugo ita ku bana banjye ubamenyere bu kimwe cyose ku nshingano zawe ariko se umwanya nanjye niyo mvuye mu kazi nyine wo mu mwanya ubuse aka kanya reka ngubwire uka kanya ntari mu rugo aka kanya naza nkita nkubwira ngo urumva ibipapuro abana banjye bakoreye ibizamini buri kimwe cyose bari bikoreye kuri saha bigishije na nyina babaye hafi na mukuru wabo babaye hafi buri kimwe cyose urumva umugabo urumva umugabo muri Qur'an bavuga ngo fantashe urumva umugabo no muri Bibiliya barabati muzabyara urumva muhangayitse nawe umugabo uzakuruzina mpaka babyushye umugabo zenguruka ugenda uhigire urugo rwawe n'abana babaretse gatoya nawe mugore nimba uri umugore wita ku bana n'inshingano nimba ujya no mu kazi umenya abana bawe kuko intare yagiye guhiga irataha n'iki umuhigo ese umwana abazanyira ngo mango no munsi turarya iki oya cyangwa baza ngo papa we turarya iki aha none se ni gute intare cyangwa se umukuru w'umuryango azagumira mu guhinga akaburira umugore umwanya ese ukeka ko umugore adakeneye none bitandukanye ikimasa n'intare ni cyo cyakazi gakomeye nk'ikimasa racyari uko wisubije se ninde utera inda se aya ni umugabo none ni umugabo rero uzakuruzinda baretse gatoya umugabo azakuruzinda agende ahiga higira urugo rwe nawe mugore urumva uzabyara urumva urere babyumshije turi kuvuga umuryango umwana kuri ibyo ngibyo dusubire inyuma kuri ibyo ngibyo ibyo tuzabiga ko mu kindi kiganiro umugore yakiri inyuma umugabo amubwiye ko agiye kugira gute mu bukwe aranje apfira urumva ku mugabo wari wagiye kugira gute ntabwo kumupfubura turi kuvuga kanya tuvugana tuvuga ku ikosa rya wa mugabo uri muri RIB umugabo afite irihe kosa uri muri RIB n'uwasambanyije nyine afite irihe kosa none se buretse gatoya aka kanya urumva mufatiye hejuru umugore wanjye twasezeranye sibyo ndaje icyo nakora ni ukuza ngo niwere ngo nkwice ngo n'ibindi urumva ndagufanya ngeze gutya tugiye muri RIB nakwifatiye baraza kuraba umugabo n'umugore ninde itabijyamo se ariko wabuze impamvu havuyeho divorce hakavaho n'impamvu havuyeho gukora ku idarapo y'u Rwanda ngo urarahira hakaba haravuye urumva no gupima icyo bita urumva icyo bita iki autopsy ariko isi mwese murakuze kadusubire inyuma mwese murakuze basanze yuko abagore bose urumva abana bahetse ataraba abagabo babo umwana umwe afite abanyina base nka batanu wasanga uriya mugabo urera bari abana uriya mugore wapfuye mu bana bo uriya mugabo harimo umwana umwe nesisiya tuvuge nonaho uri muri RIB ufitemo mu inshingano ntabwo n'urugero yego mu inshingano zanjye reka tuvuge uriya yagowe reka ngusubize nabyumvise mu inshingano zanjye mu rwego rwo kumenya ngo niki cyishe umugore bamwe ngo ni imbabura abandi bakavuga ibyabo RIB nizamenya ngo yishwe n'imbabura byagenze bite uriya mugabo ufunzwe azataha ariko nanone ntago bazamuhereza arumva batarebye kuri kote yo kuba yarazi neza niba basanga nyine yarazi neza kuri mugabo numva uriya mugore yari afite umugabo akaba yarapabretse gatoya akaba yarakurikiranye cyane ko ari umugore w'umugabo akamutesha urugo rwe n'umwana n'abana bakamubwira ati umubwire gutya uraza dusambane uharare uhirirwe ejo uzataha buretse gatoya ibyo ntabwo yakiriwe nabyo uzabijyamo perereza se ntabwo yabijyamo dore mpamvu itabijyamo reka nk'urugero uriya mugore avuye hano yijyanye uriya muntu wo mu cyumbati yari yahuye aravuga ngo ngiye kwiyahura kugira ngo nerekane ko no mu cyumbati bankunda sibyo twari turi kumwe buretse gato twari turi kumwe aragenda bira kiriya giti arimanika ashyiramo umugozi arapfa RIB ko yamujyaniye iki buretse gatoya yagiye gukora autopsy ngo irebe icyamwishe iyo haza kuba umuntu wamuhera wa mugozi numva ngo fata no mugozi turebe kuza gupfa n'uriya muntu ntabwo barasigaye urabyibuka neza we yarijyanye nta muntu wamuha umugozi urumva n'uriya mugore yarijyanye urakoze cyane urabyuka ni Nyamirambo yarijyanye nta mugore na Nyamirambo umuntu yarapfire ku n'amajyo Cosmos n'uriya mugore yarijyanye Igisenyi umugore w'umugabo apfira muri Rogi urumva imusanze umugore w'umugabo apfira muri Rogi hano igikono hano hakurya yacu gatoya umugore w'umugabo apfira muri Rogi ni iki gituma abagore bajya kwipfubuza uzi ikintu gituma bajya kwipfubuza abagabo nta mwanya mugereza abagore banyu
none se nimba nta cyakagongo urumva numva karimo imisonga nkamubwira ati mugore mwizihangane icyo nicyo kibazo rero icyo nicyo kibazo kizatuma abagore banywa ariko nawe mu rugo nkazana icyo bita furose amafaranga ibyo nabyo akeneye ariko nese yavuye iwabo burara cyambere yaraje nyine yavuye iwabo burara ubwa yaraje ararya ndamubyaza araheka urumva nimba ngeze urumva mu zabukuru umugongo ushize umugore ntago yaje kubyana no kuguhekera ahubwo bigaragara basanga upfubura abagore n'abana no reka niyo mpamvu afite imyaka 25 atarashaka aravuga ati genda ndamuka nshatse umugore n'umutwe nzikore nacyari mfite 16 kumugena nashatse urumva hari hakiri ba mutima w'urugo banza wumve umugore ntago babiri hanze umugore ntago yaje kubyana no guheka urugero bucyubahiro singuwe se yakoze mariage yaratamugare mu nzu ubukwe ntago bwapfuye se uyu siwe mujya mutanga ingero mureba n'abana yaranamukonyoye katuvugisha uko yego ese keka ko umugore yavuye iwabo aje kurya kubyara byo yazanywe n'ibintu bitatu ikihe ikintu cya mbere ni gutya urakoze cyane icya kabiri reka tubaye tuvugaho yego tuvugaho ushaka kuvuga ko icyamuzanye yakibuze mu myaka aramaranye n'uriya mugabo ubakibuze nona ahubwo uriya mugabo nimba agira gutya ngo iteka zahora gishaka umugabo yagiraga gutya ngo cyubaye rero nimba mwajya ngo umugore ntanyurwe none se bizire ahubwo reba igituma umugabo urumva za ngufu zarashize wasanga nta kamasaje urumva wari ukimukorera twa tugambo twiza dutuma hano hasi bushake buza mwagera mu ntawe utegura undi urumva ngo jigijigi akabaguye hasi arasinziriye yiriye muri stress atwaye moto imyotsi imodoka amburiyaje yageze agiserateri iferi ahantu biri bamubwira ne bamutesheje umutwe urumva agenda gusha reka tumuveho oya baretse gatoya tujyane kuya kundi mugore nyaruka baburetse turacyafite umwanya ndabeshye kibe turacyafite umwanya mfite ingunguru nyinshi nanagaraba utampfubya gatoya wanagupfubura humura niba uzi yuko washatse umugore ikintu kimuzanya icyo ngicyo sibyo ari cyo cya mbere ukaba uzi kutakimukorera azagucika nyine nimba udakora inshingano zawe kandi neza azagucika uko watangiye niko ugomba gukomeza bagabo rero mwese abaga mwabuze ingufu abagore bakaba batanywa n'ubyo mubemeza munyarukire gukora siporo nizo leta y'u Rwanda ivuga ngo mujye muri ka free day oya ariko mwe ntago ubona gukora siporo mugire imyuka mujye kwa Mutabazi Rwamagana arahari umuhamagare urumva narangiza kugangahure utera kabariro neza bitare byo mugara gucika ariko muzamuducika mupfire mu marogi ariko onye ko mugabo ni muri ribu ashobora kubarengana ku ruhande uramuga kundi ruhande urumva ko yarapfubuye umuntu urumva umuntu akajya mu kazi yagagasa umuntu yapfuye wasanga yaragwe n'umuvuduko w'amaraso nta kosa afite muri wasanga yaragwe n'umutima wasanga niyo mbabura yaratetse kuri hasi kunuza kuri sima ugasanga iki nuza umuriro ugendemo hasi umujyanye umuka aryamye ufa ariko se nanone umuyobozi ukora mu karere aracana kumbabura yarondereza nanjye muri gato se nagwa abamo gaze cyubahiro afite gaze we mu nzu nawe afite gaze wawe mu nzu cyubahiro n'umukire menya ko cyubahiro akora mu karere menya ko ariko umuzi umuntu ukora mu karere gitifu akaguza amafaranga ahembwa nyakubwira wanyakubwira se ahembwa 200,000 ariko iyo bagiye kwipfubuza ntago bareba aho bagiye utanyuze ku ruhande yanajya nafata ku ruhande ya mitu wasanga ari mushimisha none se ariko urebe kuntu abagore ari danje reba nkura mu gitifu urumva nawe ntihara hakurya hano mu bajyepfo urumva wafashe umugore w'abandi kamutereka mu biro se bamufunze ribe jone kamufunguza ageze imbere y'urukiko wa mugore nyine kibero reka reba mugabo we tukwihanganishe ihangane urera abana bawe ntuzana bashakire muri mugore wite ku bana abana baba hafa bwati ibintu mama wanyu yakoze nta marorerwa wirerere indi nkuru y'inshamugongo rero tukiri ku bayobozi ministre w'urubyiruko muri Uganda umukobwa uzwi cyane ukiri mutoya inkuru n'amahanga ministre w'urubyiruko akaba n'umuntu buretse gatoya mu gihugu cy'Ubugande ukomeye turaza kwereka amafoto yo kuri thumbnail akaba ari n'umugore rumva mwiza umeze nk'abakonyine ushinguye mu nda zero hasi fresh hejuru none buretse manzan nkubwira n'umunyenkore wasanga umunyenkore noneho urumva uriya muntu abaga no hafi urumva
muri guverinoma y'ubutegetsi bwa Museveni urumva y'urubyiruko uramuzi wowe abarimo indani y'urubyiruko shumi twabonye amafoto ari kumwe urumva n'umubyeyi urumva umudamu wa Museveni urumva bari kumwereka amafoto yose ariko nagiye kubona mbona umupuri mbona umupuri wose aha hose uko wakabaye umupuri aragenda arawutamurura anyibutsa ndimo ngo aritamuruye arawutamurura ngo yaritamurura ariko ikintu kimwe ngo yabuzeho mu makuru nsanga imihanda n'abantu nimo ndabyumvana nabo urumva uretse gato reka njye mvugira urumva ntago yigeze urumva ajya guca amashami ntabwo aciye amashami oya ntabwo yaciye amashami kuko igiti cye ni igiti gihagaze kitagira amashami mwana ntabwo urakura ntibavuga bavuga hano hari umweyo uhari ntabwo hano nta mweyo uhari tugiye kubona rero tubona igitsina cye kigiye ku mbuga nkoranyambaga ntabwo twakiberekana gifitemo hano yaje noneho yisobanura agira gute ku rubuga rwa X cyahoze ari Twitter yari agiye ngo kujya mu kazi ngo abakobwa b'inshuti baramuhamagara ngo bajye kuza kumureba bati ngiye mu kazi ati turaje tukurebe turagukeneye tuganire ariko dushaka kuganira basanga yambaye ngo wa mwenda w'ijoro ajya mwenda n'wijoro ni ikanzu bajya kugana muri yanaga ikanzu bogana nibwo bisobanuro ya stand ariko yanaga ikanzu ariko nani karso yari yambayemo baraza ruhabwa ati ngiye kuya mu kazi ngiye musangiye koga n'ibikinyo bateranjwe noneho ngo bakabaje ari nk'abantu bameze nk'intumwa paparazi ziba ahantu henshi ariko kesha ko yisobanura ko byibisobanuro byo nago mbwemera none ngo yanjye ati umwe aramuga ati nimba arugiye koga koko twereke nimba arugiye koga ahitagira gucyerekana umupure kumbe ngo hari umuntu wari ushinzwe kugira gute gufata video kimara kuyifata neza cyane umudemu yanishimye yerekana ryatako ikinyezi sitako twaza tuvuga ku badamu nabaga tuzabagarukaho tuvuga ku badamu nacyo urumva abayerekanye umupuri si minisitiri w'urubyiruko abayerekanye umwatata ariko siya ubwo noneho abana be n'umutware we na guverinoma n'abayobozi bagendana abagita gute abarabasebesheje yagarutse anavuga yuko uri atarewe turabereka amafoto abiri ubundi wowe wabyemera turabereka amafoto abiri nyine wowe wabyemera muri komante turabereka amafoto abiri ari wowe wabyemera iyo mu ijuru aniwe nyine tuvuge ari wowe ku ruhande rwawe kuri atari wese siya uri icyamamare turakuzi sibyo abatakuzi mu Rwanda ni bakeye yego isura yawe barayizi yego na hantu itari pe yego ibaze nawe mu gitondo ubyutse ukajya kuri Twitter ukabonaho iriya video yawe ndimo ndawukonyora sinjye kubaza ngo yego Siyaka nyiri Kigali News 250 CEO wayo yego twabonye video yagiye hanze yego ese wavuga ngo iki hariya nge umunyabwenge nashakana nirasa nk'umwaka ndi mu birindiro byanjye ngiye nyine nta nicyo natangaza ni minisitiri w'urubyiruko agomba gukangurira urubyiruko wenda wowe akangurira urubyiruko kwerekana umupuri ni wibuka kuriya warongora uriya mugore agapfa urumva ngo ari umwe urumva wari umupasiteri wamusengeraga mu nshingano ze za buri munsi akumpasiteri nawe ufite geto irimo imbabura none se kandi akaba ni n'umuyobozi pasiteri turakennye wasanga ahubwo iyo geto urumva ariyo yatiriye umujama muri za kwe runaka niyo muzani wanjye baramenya nkavuga ati kanire bahizi yari hepfo muri kwe urumva bahizi mutire muri kwe muri geto urumva uraza kuzamuka uhita winjira mu gikari nanjye ndamanuka gutya nirasi nta muntu uza kumbona neza se ari benshi tubona barongorana mu modoka bibaho ariko kiba yari haruguru wa mugore wari ufite amarogi ntabwo umugabo wamufashe turi kumwe numva wari uvuye muri rogi arimo aramurongora mu modoka ku muhanda hano kivugiza hano ku Mumena ntabwo twari duhari uwo si umugore baba mwabuze iki mujye mutwakira uko turi niba mwaradukundira tugaruke kuri ya video uretse gukunyana kuri ndaza cyubahiro ndayinyuzamo mwerekane isura ku mupuri n'uwerekane kuko ndayifite hano oya wese gato nongere nkubaze nakubajije ngo ari wowe
wakora iki? Njyewe ubuse navuga iki? Nakitsimba ubuse yagobera gato ubusabe ntago yagiye gusamana agaharuduka akavunika inyonga y'intuza beretse gato ntago yavuzwe azize umupuri yagiye gusamba umugore wundi uno mugore ko yapfuye ni igihe cye cyari kigeze nagende havutse abana benshi turi kuvuga ko iminsi ariko turi kuvuga ko iminsi y'urubyiruko urubyiruko rero nawe njyewe ndi Museveni njye ni Museveni Museveni yumva ni Kinyarwanda n'icyongereza namuta bakadomba ariko hari ababishinga bayatandukanye ni Museveni wa leta aramutse amenye kari we nyawe ni nyawe leta mwirukana muri guverinoma ahubwo nabanza nkamurisha ibigori nkamukatira imyaka 2 isubitse katujye ku magambo yavuze yisobanura rero ari amagambo yavuze yisobanura urumva kuri yatari we akagaruka avuga ngo nabakobwa baje kumusura ngagira gutya ese kavuga kuri atari we akagaruka ko baje kumusura abereka umupore kandi yagiye koga ibyo bintu nabihuza gute ariko nta kundi kuntu wakireguza yarabihuza gute bose gatoya siya twumva ko umuntu azanga isaka na yengo yambaye ingofero njya mwana nta ngofero yambaye urabitandukanya gute ingofero ari yambaye kizari yambaye umutwe isaka wayifashe kumva bino bintu isiyaka namwashije sibyo arambwira yahunga ngo wowe ntago uri muranyumva neza ngiye nakitsimba nacyo dore impamvu yakitsimba cyubayi nahita nsaba n'ubuyobozi bati ndeguye banza wumve ndeguye ndagiye none nyuma zaca hehe isi yose iramuzi azaca mu muhanda bamubone zuko komeye wa Nyanza ari yakoze ntago mwakwiyumvise ubusanga meya ntago bamurikanye mu biyobozi ntago yicaye nk'abandi uramugore ufite itako ry'ibyo ryata kibaye kangubwire sibyo tandukanye ibintu bibiri muri kumbwira ngo bamfatanye n'indaya sibyo no kumfata ndongo indaya ni indaya ni indaya umuntu ahubwo umusambanyi sibitandukanye siyakankubaza kakanya bakubwiye ngo uri kuvuga uri kugeranya ng'ibyame yangi bya jewe nakegura hanyuma ukajya he ahita nitsimba naguma mu gihugu urumva ugakora iki uzuri wa mugore baze ministri none baze ko uwo ministri w'urubyiruko yerekanye umupira none se arigisha urubyiruko iki nteko y'abadepite na ministri ni iki uzi ko akoze bya bintu ugafata ijambo ujya gutanga inama niba namugirira nibanga bakamuhesha n'agaciro bakanamwihorera urumva agakomeza akayobora bazahora bavuga abayobozi bagenzi be urumva nabazaba bakurikiranye disikuru mu gihe runaka zarimo gutanga ubutumwa bugiye butandukanye bavuga turi hano wa mugore twabonye ufite umupuri urumva udafite amashami umunsi umwe zira video zaba ishanga ari ishanga yitwa Emeline wirongoza icupa ryanza wumve gatoya zijya hanze sibyo isi yose yaduciriyeho iteka ivuga ngo abanyarwanda bararangiye burundu none dusanze ntago ari urwumwe yego ubusa mitsutsu ntago ari mararira mitsutsu aragiye atoragura umwana mu muhanda w'umukobwa araza bahure kwa Kiramani amugira icyamamare wa mukobwa urumva amugira icyamamare amujya kumugira icyamamare mitsutsu yayikubitira ku mupuri uretse gatoya ku mupuri none bigeze ngaho akaruta kandi karakamera umukobwa bagize gute mitsutsu gapapa baramujyanye hose igitsina gore akibyo ni ibisanzwe gusa abagore bose ntago ari bo ariko abajya gushaka ubundi mushingira kuki mugiye gushaka n'uva n'umukobwa umugore mu kabari nuko n'umuvana hari Matimba nuko n'umuvana Sodoma hari hakurya nuko n'umuvana Remera mu migino nuko urumva n'umujyana Cosmos nuko kwishyake nukamuvana nuko ubu ntagazubaka abagore beza bari rero kera no muri Korea kwa n'ibyo gushaka umugore banza umenye aturuka he ni mwene nde urumva imico n'imyifatire ni muntu ki niba ajya kukwimeka se nago bare ngo imico n'imyifatire kuba tarafunzwe urumva ko atagenda gucyana gutya bagasanga hano hose umwe nago kunye umuyobozi bateka bagatungo n'uwacu nawe bagaragaje umupuriwe ku Karubanda bari basanze tuzamugaruka tumucira urubanza reka tugiye tubiveho reka tubare ku mwana witabagwe breaking news kambanze ngire gutya Big Energy Big Energy bavuze ngo Big Energy nagiye kubona mona bya bitinganye byirirwa ku mbuga nkoranyambaga nta bya bisesenguzi bitazwe ibyo bisesengura bararangiye baravuga ati nyuma y'ukwezi n'igice yagwa yibarutse abana n'umugore we babaye mu buzima bwiza basajya kabisa n'agahiye cy'umujyi cyose ari ku murongo ngo yabamaye gutaruka n'umugore we ngo umugore aka kanya akiriye ngo akaba yagiye ngo mu majyepfo twahoze tuvuga hari umuntu urumva ukoresha urumva itabi
nimba ari itabi ryashisha nimba ari strawberry nimba ari intore nimba ni impara n'imparage ubwo mvuze itabi wasanga wise ngo umukada uyu nguyu ejo bundi bagiye kwa Kenisi frere bacu bakamuha iminota 5 yo gusesengura bakaba baramwirukanye akaba yaragiye kwa Jaras akaza ko hano bakaba baramwirukanye namubonye ku yindi cana maze ngukororere niwa breakinze ngo yagonga utari ngo umugore we ngo n'uruhinja rwe ngo yabirukanye ngo bavuye Bugande ariko bacagunya Nyagatare ngo bamukanya barongo content zarabuze ibyo ngibyo bavuga ngo barashaka ngo yagonga arashaka gutwikira iki ngo indirimbo ye ibyo ngibyo bavuga Yago ari kumwe n'umugore we bameranye neza kandi byose biri ku murongo nanakubwiza niko kamakuru afite 100% babana buri kimwe cyose banabanye neza aba big energy mwese mamugomba kugira gutya content zarabuze kanagira gutya izi content zarabuze none Robert Ngabo urumva namuvuga tunasoza n'ikiganiro ngo bavuze ko arimo arajya gute arimo aratwikira indirimbo ya Tom Close igiye gusohoka barimo yatwikira mwega none abanyamakuru bagenzi banjye abanyamakuru bagenzi banjye ese Tom Close ko asohoye indirimbo na Karofani na JC bari kumwe kuki nta munyamakuru n'umwe yashyize kuri statize cyangwa kuri Instagram cyangwa kuri Twitter arumva cyangwa yashyira kuri TikTok n'ahantu hatandukanye none baramuvuze mwese murazamutse nabonye David Bayingana avuga bana banyamakuru bagiye batandukanye bavuga ngiye ikintu nge na Tom Close no gutwikirwa n'uramupeti Tom Close amaze kwitwikira ubu Tom Close ugeze no kuri konte wasanga afite miliyari y'idolari ariko Tom Close nta nubwo ari wa uvuga ngo umuziki ngo uzamutunga ni Dr Faisal uretse gato ni Dr Faisal ni Dr Sehashika ni Dr mu bitaro bya polisi ajushije ni Dr unarenze ibindi byose urumva none ugafata kakana gahembwe ry'itano kataramye no kwitabaza kakama ngo Tom Close nta bintu yakoze wasanga uri mwana atazi nasi kakanitegera akira kiganiro wasanga anasi wasakira kiganiro urumva yaragikoze urumva tekuri ndayirara mu bwati wowe tungino dutwike urumva tungino dutwike yamwereka ifoto uvugaho umuntu ibintu bitatu none se usikova vya mutesi nanjye ngo nawe ngura umuyobozi wanjye ngende umuyobozi w'Uwiteka uri umuyobozi wanjye pe uramwihakanye ngende umwafluencer uramwihakanye urumva reka nago sikova mutasera mu kara umuyobozi wanjye Rwanda Media Council benshi bamwinuba undi yatowe nani urano umuyobozi sha yatowe kubera umva umuyobozi wandese uriya ni imirimba barese ubundi uriye mu ngabo umva mu rugamba gushaka makuru nta mutumayo ariko ntago wagera ushima ntagasake ari nambere se yarangira ntago wajya kwa Trump ari hano hirya mu baturanyi kandi nabo bagiyeyo wajya gushaka views ariko nawe kumenyana ajya hehe ajya hehe azajya muri Gaza ajya hese ajya hese oya ariko nuko bira bihugu bikoresha amadrone abanyamakuru bakoresha amadrone umva nkubwire Olivier ntago bagenda Olivier Imana yagwara naka kakanya ni canga hari udupusi hari n'utunyaho ukwaye n'utubwa tuvuga atare ko umuhungu impunguro magana n'amafite z'amagama ama content abakubita n'ibiki yizeye Magide Bakari uri ngo isi ni ishuri turi ku ishuri aya masuri mudusaba twara yarangije ayisumbuye n'ayaminuza tuva ku bagore rero mwabadamu mwe ndashaka kuzajya arumva mukagura kababye nkagana n'abadamu ariko ari mwashyizeho kamera kareba undi midere n'inkuru tudasoje yakomeza amagambo se nayo ya ministry uriya mu ministry rero uramupreyerekanye yakoze rumva yerekanye bidashoboka ariko uziko hariya babita ngo imyanya y'ibanga ako se si yatugaruka nyine mu gato bagwa miliyoni ukavana wamba busu gacana tubakubaza ubusa jihad kwerekanye nka Frida Siramuye wabonye ibintu byamubayeho Siramu ako si yadufite Ubusilamu si idini si yazimaze ku mutima w'idini urumva ni nko ku ishuri tugenda bakadukangurira inzira nziza si yazimaze kubona tujye kuri mu prinage burya buri wese afite video iri hanze y'ibanga yanjye nayihari yanjye ntagizanabo yanjye ntanegwe ariko iramutse nanabayeho navuga ngo si urwumwe
umugabo wese yanyagirwa nahita nihunyira njya kwitsimba nkajya nireba ati uyu mupuri wanjye iyi mbunda yanjye koko akoze siya tuvuge none ku bantu bafata amavideo bakayasharinga ku mbuga nkoranyambaga Cyubayi wemera yuko none se n'abagambanyi urashyize minini hanze urashyize minini hanze wowe wirongoza icupa rya Heineken uriya si umuntu bahuraga basanye kabisa n'agasi mugenzi we none se ku cyaba paparazi naka kanya umwanzi wawe wowe uramutse umwanzi wanjye ntabwo akundwa kati Shyaka mujya musangirana hose abari kandi Shyaka umusiramu Shyaka najya ry'ingurube Shyaka najya nk'inzoga n'ibiki urumva kandi ugasanga nihishe mu bantu wenda njyangira gutyo nibwo ndaninywe icupa ndaninyweye ati Shyaka umusiramu uriho yemeye ku bantu agafoto kwerekana hanze n'umuntu agira gute uri muri renza meze nka wawe ni witwa ngo ni Noheli ngo n'umuhanuzi Noheli ubusa Pastor Claude ucyubaye wiri kuvuga abantu Pastor Claude nago yamanutse Gisenyi ajya gukora za nkuru imane ngo ibintu birakomeye ari uzi ikintu yarahaze ikintu bitrumva B1 Gin n'umuyobozi wawe zamwenye mwamamare yarazi cyo bita B1 Gin yazimanukanye mu modoka ya Rava 4 2028 iri hehe na 2008 iri hehe ziri muri butu arajyanye inywera icyuma ajya ku mazi urumva arangije aroga arumva ajya gukora inkuru ngo baturage biru bavunga ibintu byose ari ku muto imbundi we kiba kiraturitse ngibiri birakomeye kira n'icyuma cyamukoreshaga kandi ngo ni pasiteri Claude Pastor Claude ni pastor y'imihanda bagiye kumva ejo bundi kunuza ku rubanza rwa nawe tumuvugeho tuye tuvugira ari abantu bagenda ni nk'abakose barabose yego urumva nukuvuga ngo rero urumva Pastor Claude y'umuntu yagiye hari ku rukiko rwa Kicukiro hano ruguru handi nuzare maraburanira meya wa Nyanza umujyamaza yivugira mu Cyongereza urumva Pastor Claude abasayirukanka na mikoro arimo arasusumira kwa kundi nimba rwaye ibiteka urumva arasusumira arangije amubaza muri cya Giswahili ngo ngo mvuga Igiswahili yavuze nanjye namusegaga kaso reka tuve mwabadamu mureke kwerekana imipuri yacu nimba ngenda kunyuze uvuga ngo dukore divorce yararangiye ati mugabo wanye ntago unyuze ariko kumbwira mu buri ukambwira ati sheri ntago maze yarageza ntago hazi ariko nta n'umugabo wazi umugore nta n'umugabo wazi umugore bigenda gute ahantu havuye nk'uru rutwa umugore nyurwa n'utwabona siko umugore cyo kumubwira amagambo atatu urumva akirirwa saka mpaka umunsi wose ariko mwanya inkoko urumva mwaburiye abagore banyu n'umunwa usongoye buri wese n'umunwa we reka rero dusoza tuzagaruka mu kindi kiganiro cyaba turi none kubagabo n'abagabo tuba tuzana hano mu kiganiro n'abagabo tuba tuzana mu kiganiro kuko nguko content zanyu zarahindutse ariko mwibuke yuko mfite urukiko rwa Kigali News rucira imanza abantu nk'amamanura amageragere abandi ngasubika ukabatinduba abandi nkagira gute nkabatinduba no kuvuga matsiko reka manza mbwa ku kindi kintu twaza tugaruka ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB nk'umuntu wavuze ngo agiye kurega muri RIB kagiye kurega ikinyamakuru cya Kigali News harimo Ishyaka reka tuzabigarukeho tubisesengure tuzanabatema umva rero ngubwire muvandimwe ntacyo dupfa mwanjyaga mwakunda nzakomeza mbahe mwaceceka mwabyemera mwabipenza nzakomeza mbahe ariko injiji n'abanyabwenge muzanyumve neza namwe nzabazana mu rukiko rwisumbuye rwa Kigali News aho rukorwa rukiko rero rukorera inyuma y'urukiko rwa gisirikare mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo mu mujyi wa Kigali mu kagari ka Kivugiza niho urwo rukiko ruri ibiro byarwo turangwa n'ibintu bibiri habateretse imashini hateretse amakamera mba ndi kumwe na Cyubahiro habari n'inyundo hari n'ikaramu hano tubasibira kabisa abo twagiye duse bose bisanze ahandi hantu abakunzi ba Kigali News mu gihe mutabana amatsiko kuri no channel muzarega muri komanteri niyo muri kuri screen muzamenye muzandike kuri WhatsApp no guhamagara maze ngo byagenze bite ikindi umutabazi wirwamagana agoroza ibyibwe avura inyatsi ababuze imbyaro imivuduko y'amaraso abafite indwara zitandukanye aho mwa muri hose mwa muri Amerika muri hehe
iyo nomero mubonye iri kuri screen irimo gutambagiraho muyihamagare mumwandikire. Sinagushimira Olivier kuko nawe mu minsi bijyana guhostinga bakubone. Olivier muramuzi, tumara imyaka myinshi kuri ino channel. Kibayiro nawe amajwi n'amashusho ababikurikirana neza, iyo adahari Olivier nawe ababikurikirana. Ibiro byacu biherereye mu kagari ka Mumena. Niho turi nawe niho tweditingira, ariko no hakurya muri Kicukiro no dufite office. Ukeneye kamera, ukeneye mashini, amafoto meza mu bukwe, buri kimwe cyose ukeneye mu bukwe bwawe, hamaga kuri nomero 95 umenye buri kimwe. Twasoza kangushimire cyane. Ndabashimiye mwese, mbibutse ko ntakina n'abana nyina na banyina, batandukanye mu bice bitandukanye, sibanganye kutanasenye ababuze isanamitima ndayibambatera rwa rushinye rw'isanamitima. Abana mba mvuga nakina nabo ikina n'ibicecuru bandi utagira ingaro, ariko mwana 10 ku murongo ukarya burundu. Mwirinda abana kubakoresha imirimo mvunanye. Mu minsi mike noneho ndatunga itoroshi mu ngo z'abakire bakoresha abana bafite imyaka ituzuye 18. Yasi ya 18. Dore mu bindi biganiro by'akagaruka. Ciao.